izi ntambara ziri mu karere mu Eastern Congo ibindi biraho bya bigera bityo bisukuma biri no mu ahandi fitanye imbibi amateka yabyo ubundi murayazi ariko iteka ahora avugwa ukundi bihora biza bityo abantu bakaza bavuga ngo barashaka ibisubizo barangiza bakaba nabo ahubwo bakaba bagatera ibindi bibazo kubera ko barashaka no gukemura ikibazo uburyo babishaka bibabereye ntabwo bashaka gukemura ikibazo ku buryo bakirandura mu mizi ngo bakemure bahe ubutabera abari muri icyo kibazo cyangwa se babaze utera ibyo bibazo ngo abisubize icyo mvuga ni iki imyaka ibaye ingahe hari izi nterahamwe FDLR utazizi ninde hano cyangwa zitahekuye ninde hano ninde zitahekuye uri hano muri inteko cyangwa muri uko twicaye ariko icyo kibazo kimaze imyaka 30 kuba kimaze imyaka 30 bivuze iki rero bivuze ko abantu batubeshya barabeshya baratubeshya ngo barashaka gukemura ikibazo ariko inyuma yaho bashaka kugira ngo ahubwo gihore kiriho kibafashe gukemura cyangwa se kugera ku zindi nyungu zabo bashyira imbere ariko twe uko tunababwira uko tubabwira gushyira inyungu zawe imbere twe ntabwo bitureba nta nubwo twarwanya inyungu zawe ntabwo turwanya inyungu zawe ariko inyungu zawe ntizishobora kuboneka aho inyungu z'abandi cyangwa uburenganzira bw'abandi bitubahirizwa ntanaho bigonganira ntabwo bigongana kugira ngo ukore ikintu kizima kandi wubahirize ubone n'inyungu zawe washakaga bigonganira he icyo ni kimwe icyo turakivuza ikintu cy'interahamwe barangiza bagahimba interahamwe zari zaratashye hanyuma u Rwanda ruzigarura muri Eastern Congo kugira ngo bakore exploitation babone uko batwara ubukungu bwa Congo ariko ubukungu bwa Congo nge ntwara wowe kuki utabukoresha wowe nyirako ko mbona abantu bawe bakennye nk'abanjye hano cyangwa bari no hanyuma kuki utabikora kwanza ariko kuki cyo kubeshya ngo interahamwe zaratashye kuko erega nyinshi zaratashye kuko ziri na hano bazaze ubwo tuzibereke izatashye nyinshi imyaka miremire kandi na UN arabizi bamwe nibo babacyuraga baba bazana n'abahoze mu ngabo za kera zizafashije abajenosideri bakamara abantu icyakabiri bagera bikanahimba kaba ngo ariko urabizi mu Rwanda nta nubwo tuzi abapfuye n'abishe ntabwo baza usanga imvugo ari ukuvuga ngo mwitonde ibintu bya ya genocide ababikorewe hari n'abandi bapfuye rwose hari ubwo ariko iyo bikorwa n'abantu bafite imbaraga urabihorera ugakora ibyo ushoboye
cyo ni kindi ikindi kikaba ngo ni bakeya abicenye bake bababaye cyangwa bibavana bicyaha gute abicenye bake ariko ababivuga ubwabo muzi ibintu bya byiterabwoba terrorists kujya guterera ahantu hejuru se bagomba kuba bangahe isi irwana n'abantu batanu bageze barishye batanu bakoze igikorwa cy'iterabwoba ibyo kuri bo nibyo biremereye kurusha abantu bishe abantu miliyoni y'abantu hano baraho bari hariya bafite intwaro bahabwa intwaro na training n'ibindi byose na leta ya Congo kuri ibyo niyo dukwiriye kubigenda mu buhoro tugaceceka hejuru y'ibyo dufite abantu bari persecuted bava muri Congo mu Eastern Congo hano mu Rwanda ibihumbi ijana na mirongo itatu 130,000 n'abandi barazaga buri cyumweru barambuka bakaza na ikibazo cya mbere cyari ukubanza kubaza ngo ariko aba bantu ni bantu ki ni abanyarwanda bari baragiye muri Congo ikabarambirwa bakabirukana bakwiye batahe iwabo ni abanyekongo ariko badashakwa muri Congo kubera politiki mbi muri ibyo byose bigomba gukemuka ni iki ariko ikibazo cyakemutse ni uko aba bantu ari abanyekongo ntawuza dushyiraho igitugu ngo tuvuge ngo Congo ntibashaka kubera ko ufitanye amasano n'abanyarwanda n'abatutsi nibasange bene wabo hakurya mu Rwanda batuviraha ufite uburenganzira ki bwo gukora ibindi uwo ari we wese n'ibihugu bikomeye nabyo zibihagarariwe hano kubabaza bafite uburenganzira ki bwo gukora ibintu bimeze gutyo bafite uburenganzira ki bwo kuvuga ngo aba bantu nibagume hano ikindi kiriho rero ni iki bari hano ibihumbi ijana na mirongo itatu n'amahanga arazi ngo aba bantu ni abanyekongo icyo basigaye bakora urakizi baraza bagatwara abantu icumi mu bihumbi ijana na mirongo itatu bakabatwara iwabo kujya kubatuza ubwo ugiye kubara bizamara imyaka ingahe utwara icumi mu bihumbi ijana na mirongo itatu icumi nabo ni benshi batwara babiri batanu ejo icumi nibo benshi ntabwo ari abirenze icumi wowe ikibazo urakemera urakibona ko ari abantu bakwiriye kuba batuzwa ubundi bakwiye gutuzwa iwabo ntabwo ari ugutuzwa ahantu warangiza ugahindukira ikibazo ukakigira icy'u Rwanda ukakigira icyange ukakimbaza kuko uyobora igihugu abayobozi ba Congo bakavuga ku mugaragaro ko ntibazigera na rimwe bavugana n'abo ngabo bafite icyo kibazo muri Congo bavanwamo bicwa bafungwa bagera bate abayobozi b'igihugu akaba ariko bavuga kandi bakumva ko bafitiye uburenganzira ndetse rimwe na rimwe abantu ukabona barasa nk'aho babiteze amatwi
ndetse haba hariho uburyo bwo kugira ngo bigemure bagatanya u Rwanda murebe neza musigaye mwumvikana nabi kumvikana nabi wowe ufite ikibazo uranyumva nabi jyewe bintera ubwoba wapi wapi kabisa ari nabo nibutsa nibyo navugiraga hariya kuri stade ubwo bakambwira ngo uvugana n'aba bantu barwanira ukavuga ngo urebe ngo bashyire intwaro hasi ngo tubashyire ahantu hanyuma ibyo tuzakora tuzabitekereza ariko ibyo simbizi wenda bazabyemera niba ubundi uko mugenza abantu banyu nta nubwo mukwiriye kuba mubimbaza ariko iyo ufashe abantu nabi ukabambura uburenganzira bwabo bifite ingaruka ndetse nkabongereraho ariko jyewe mubwira muzaho naturutse ndahangaha n'abandi twaharaniye uburenganzira bwacu n'igihugu cyacu nta muntu n'umwe ku isi wigeze abiduha nka gift nta muntu wigeze aduha iyo favor wenda abandi hari abadashoboye kurwanira ibyabo batinya no gupfa ariko twebwe tudashyiye gupfa uzatwizanaho uzatugwaho rwose nta biriya mwabonaga buri munsi ko bazatera u Rwanda kuko u Rwanda ni ruto small country ntabwo ari ibyo birazwi ntawe twabijyaho impaka nibyo small country but our rights are as huge as of these big countries. It comes our rights. So, hari nubwo rero mbabaza ariko ibibazo aho bihereye tubiganira tubivuga murasaba icyo u Rwanda rugire rute what do you want us to do to solve this problem what do you want as a contribution mubwire M23 igirirtya why do you want me to get involved at all with M23 if you admit these are Congolese why doesn't Congo solve this problem of M23 If they have chosen to use military means against them to solve the problem, that is their problem. It's not my problem. But my problem is this one of FDR. That the government has armed, that the government uses in the fight against the so-called M23, but these are Congolese, and even these other friends they bring who support them in one way or another, the talk is about working with the Congolese army, the FDR, and the defeat M23 and take the war to Rwanda. Well, I can't stop them thinking the way they think, but my job is to make sure it doesn't materialize at all.
batino ikindi muvane abasirikare banyu muri Kongo muvane RDF muri Kongo. So the question is, RDF rega kwiri muri Kongo yajyanye oniki kukibwira ko yabiri muri Kongo yagiye kugera gute? Nibuze cyayijyanye rero niba uri shaka kwiriyo cyo muri icyo kibazo. Cyo muri icyo kibazo hanyuma noneho ubaze u Rwanda utari ko abasirikare b'u Rwanda mwohereza muri Kongo ninjoro ku manywa bakabavuyeyo cyangwa bagumayo kuki bagiye ko ikibazo twakiranyije. Ikindi bakwiye guhagarika ni ugufata ikibazo cy'Abanyekongo bakakigira icyacu hanyuma warangiza ukavuga ngo wowe ugira icyo ukora hano ibi bindi by'Abanyekongo ni ibyacu biratureba. Okay, that's good. If you admit that these are Congolese, then don't use their existence in Eastern Congo against me by saying I'm supporting them. Then I'll take you to even the origin of the conflict. How did this conflict start? It was not started by Rwanda at all. You're accused of having to get involved on the other side of the people you don't want in the Congo, or you are accused of whatever. Yes, let's go back to the beginning. How did this conflict start? Who started it? And how does the Rwanda come in? So I'm just telling you, deputies and others who are listening, to understand that yes, there is that problem. It weighs heavily on us because for us it is a serious matter, security, long-term issue we have to address. We want good neighborliness, but what the problem is, how do we achieve this good neighborliness? It doesn't come at my expense and not the other person's expense as well. It is a give and take issue. We work together, we address your problem, but also address my problem. The rest is just going to be going back and forth and maybe, but I have tried to cut the long story short because so many things have been discussed, agreed, documents signed, but the next day, the one who signed what they even proposed comes and says, no, I have changed my mind. I want the other thing. And then there are people who listen to all that and think, I assure you, muzareke gusa gutuma abantu bamwe banyura muri ka kajagari na hereyeho rugo bananirwa ku kugeza aho bagushakaga mu buryo bundi nk'ubwo navugaga bugaragara bakanyura mu bindi bijijisha bigenda bikabajya mu mitwe bikabagira kakurangaza. Ubu
harabazashinga amakanisa bigisha abantu ko buriya dufite intambara ya Kongo inadutera ibibazo kubera ko tutemera Imana hanyuma usanyirwa abantu babigiyemo kugira ngo kabisa ariko biba bene ibi biba muri Afurika gusa byaba no mu Rwanda handi ntabwo byahaba rero reka ndangize nanone congratulations to you the deputies and we look forward to working with you. Ukomeza gukorera igihugu cyacu n'igihe n'izindi nzego zaba zagiyeho amakosa amafuti twabayemo mu bihe byashize tugende aho tujya imbere tuyagabanya tuyakosora dukora ibindi bishya bitugeza kure uko twifuza nafashe uyu mwanya ubundi ubwo mbinyuza mu magambo make ariko uyu munsi numvaga ari ngombwa ko ngira ikiganiro namwe kirambuye mwakoze cyane